ndebye n'ukuntu Theogene yihagararaho mu busanzwe n'ubundi ariyumva agira confidence noneho mbirebye ukuntu nawe byanze imbere y'urukiko arize nanjye sinamenye aho amarira yaturutse ndarira nta kindi buryo abana bakiri batoya kuriya nicyo cyabinteye nararize ariko ikintu cyatumye ngira mu marangamutima no gutekereza abana ndi umubyeyi mfite abana no gutekereza ngo umuntu niwe wareraga abana yabasize mu nzu n'umukozi wibuke ko metre umuhagarariye yaravuze ngo yampaye nimero ya telefone ngo mpamagara umukozi bari ko uri kumwe nabo bana ngo ntiyanyitabye mpita nibaza ngo mbese abo bana babayeho gute rimwe gye nzi ko birimo kankubaze ikibazo kimwe pastor ikibazo kimwe kandi none wakankubwira oya mvuga ijambo rimwe noneho nibitagaragara iryo jambo riritagaragara ndasubira kubibaza ese nibishaka nare kumugirira ishyari gute ntamuza ahubwo ngiye nibajije igitumye anyataka muri ubwo buryo akanavuga bene ibyo bintu bikomeye gutyo muri ubwo buryo bihungabanya ngewe n'umuryango wanjye rwego rw'ubugenza cyaribu mbere ya byose rwo gufata umwanzuro wo kugufunga rubanza kuguhuza n'uwo mufitanye ikibazo iyo ubishaka ntabwo bigeze bansaba kumpuza nawe ngo mbihakane ntabwo uyu muhanuzi yigeze ansaba imbabazi ngo nzimwime oya ntabwo nari mbizi ko yarezwe n'abahanuzi bagenzi be ahubwo njye natunguwe n'ikirego uko nyumvise numvaga mfite amatsiko hamwe n'abandi bagenzi banjye benshi bari bafite amatsiko kumenya ese nibishaka nk'umuhanuzi icyaribwo gitumye ajya mu rukiko ni iki natunguwe n'uko nsanga ari abahanuzi n'abapasiteri bamureze byarantunguye cyane numva ni ibintu biteye n'ubwoba kubera ko ntabwo nari nzi ko abantu b'abakozi b'imana bashobora kurwanyana niba koko umwami dukorera ari umwe gute ubundi turwanyana byarantangaje cyane genda samuratsinze icyo ngukundiye uri umuntu mugabo ugenda rwiza kandi urugendo ruhire hey yey dora gasha dora umuganga uvura abandi nibakoremo na wundi ni buganga kivumbi waba warabaswe na zimwe muri zino ndwara zikurikira igifu umwijima amibe kwikinisha kurangiza vuba abagore babuze imihango umugongo udakira umwingu kubyimba amaguru amarozi y'amahuhirano ese wa mugore waba warazinzwe n'ubimenye hehe igisubizo nta kindi gana muganga kivumbi ukeneye ubundi busobanuro hamagara nimero ziri kuri screen yawe yego reka nizere ko mumeze neza cyane nk'uko ngira ngo ejo twakoze ikiganiro turi ku rukiko rw'akarere ka Gasabo ruhereye Kibagabaga ngira ngo cyari ikiganiro kijyanye ku muhanuzi Theogene nibishaka wari witabye urukiko cyangwa se yaje kuburana ngira ngo uyu mumama ejo narahamubonye nawe ahari muraho neza mukozi w'Imana muraho neza amazina nitwa Joseline Joseline ejo wari waje kureba kuko hariya ku rukiko haba ari abantu benshi cyane hari igihe yo haburanye nk'umustari abantu baza kureba cyangwa se ukanaza uherekeje cyangwa se ukanaza nawe uzanye ikirego ntabwo nari nzanye ikirego ahubwo nanjye naje nk'umuntu uje kureba cyangwa se guherekeza umukozi w'Imana mugenzi wanjye nibishaka Theogene yego ejo ngira ngo hari undi muntu wanyongoreye turi hararambira ngo dore team ebyiri hari team ubwo yaririmo Ezekiyeli na Pastor Claude ndetse na Juste ari nabo bareze none nkabona n'indi team irimo umusaraba irimo namwe mwaherekeje umukozi w'Imana mu kuburana kwe cyangwa se mu kugera hariya wigeze umenya ko byibuza yaba yararezwe mbere yuko aburana wari ubizi ko yarezwe n'abahanuzi bagenzi be kuko barabose n'abahanuzi oya ntabwo nari mbizi ko yarezwe n'abahanuzi bagenzi be ahubwo njye natunguwe n'ikirego uko nyumvise numvaga mfite amatsiko hamwe n'abandi bagenzi banjye benshi bari bafite amatsiko kumenya ese nibishaka nk'umuhanuzi icyaribwo gitumye ajya mu rukiko ni iki natunguwe n'uko nsanga ari abahanuzi n'abapasiteri bamureze byarantunguye cyane numva ni ibintu biteye n'ubwoba kubera ko
nago narinzi ko abantu b'abakozi b'Imana bashobora kurwanyana niba koko umwami dukorera ari umwe gute umundi turwanyana byarantangaje cyane ariko hagati aho nza no kongera gutekereza ku ijambo ry'Imana yobu yanditse mu bice birindwi murongo waho wa mbere yaravuze ngo mbese umuntu ukiri mu isi ntabafashe igihe mu ntambara ngo n'imisi yo kubaho ni nk'iyukorera ibihembo yego rero kubera ko dufashe igihe mu ntambara niyo mpamvu turwanyana ariko ntago byari bikwiriye ku bantu dukorera Imana ahubwo twari dukwiriye twebwe kuba bamwe kuruta uko abandi bantu babitekereza uko mbyumva rwo n'uruhande rwanjye numva niba twese Imana dukorera rimwe twari dukwiye gukundana nakora ikosa nange ndo umukozi w'Imana yego uri umuhanuzi yego ndo muvuga butumwa bwiza bwa Yesu Kristo ndi n'umuhanuzi yego twari dukuriye gukundana mu gihe mbona ko hari ikosa ryabaye kuri mugenzi wanjye ngaca hirya inyuma ya kamera nkamubwira nti biwaka bikoze gutyo ariko kujyana na mu nkiko nabonye bifashe indi ntera yego wabonye biri gufata indi ntera kuba bariya mbere warusanzwe ngira ngo atari yafatwa atari yanaza muri social media warusanzwe nibishaka umuzi nk'umuntu meze ute nibishaka nari nsanzwe muzi nk'umuntu w'umuhanuzi yego n'umuhanuzi rwose twagiye duhura kenshi mu buryo bw'amasengesho nange ndo muvuga butumwa tugahura kenshi mu ivuga butumwa nari muzi yego yego ari kindi kintu cantunguye gikomeye n'ukuntu nibishaka Theogene yahamirije Imana mu rukiko imbere y'abacamanza n'ikintu cyantunguye cyane kimbera no gukomera ari na nibyo nakoresha nkomeza abakozi b'Imana ngira ngo tujye duhamya Imana ahantu hose turi ngira ngo niba nawe waruhari mu rukiko yatanze Imana ho umugabo azamura ukoko kw'iburyo azamura bibiliya nago nenzi ko yayinjiranye mu rukiko aravuga ati Imana niyo ntangaho umugabo bya mbere byiza cyane kubona umuntu ahamiriza Imana kwa rura rwego ni ibintu bikomeye ariko hari ikindi ngira ngo abantu bagiye babyibazaho cyane kuko benshi bari bafite amatsiko nkayo nange nari mfite yo kumenya abantu bamureze dusanga ari abapasiteri ndetse n'abahanuzi ico nabasha gusubiza abantu bagize icyo kibazo nk'icyo nange nari nagize iyo usomye ijambo ry'Imana muri Matayo ibice byaho birindwi iyo usomye ku murongo wa 23 haravuga ngo nibwo nzaberurira nkababwira ngo mumve imbere mwankozi z'ibi bimwe kuko ntigeze kubamenya bishatse kuvuga ngo turi mu gihe dukorera Imana Imana itarerura samo Imana ntabwo irerura yego bivuze ngo kuri izi kamera hariho abantu biyitirira ko bakorera Imana kandi batayikorera hari abantu bahanyura bavuga ngo niba tumye kandi itabatumye kubera iki turi mu gihe Imana itaravuga ngo wowe urankorera cyangwa uriya ntankorera niyo mpamvu rero duhura n'ibintu nk'ibi niba abantu ubwo tujya tuvuga biyita abakozi b'Imana ibyo ngiye nkunda kurikoresha cyane nyamvuga uwita umuhanuzi yego yego niko kuri uko bivuga ni na niko kuri kobera ko iri jambo ry'Imana riri muri Matayo ngo niho ngo 24 haravuga ngo benshi bazavuga ngo mwami ntitwirukanaga abadayimoni mu izina ryawe ngo ntitwakoraga ibitangaza mu izina ryawe ngo ariko ngo uwiteka azabasubiza ngo mumve imbere kuko ntigeze kubamenya bivuze ngo hari n'abantu bashobora gukora ibitangaza babyiterera izina ry'Imana kandi atari ryo umunsi Yesu azaza imbere hagato Yesu azasobanura abamukorera by'ukuri nibwo tuzamenya bari bo ubu ntabwo Imana irerura niyo mpamvu ubona babikinira muko bashaka abantu bakaregana bazira guhanura cyangwa kuvuga Imana yego byo bihuje hari umuntu narindi kumva ari kwigisha hano hafi ari kuvuga ngo Imana yagiye barebera mugasamba nikabihorera mugakora ibintu ikabihorera mukagira amashyari mukagira urwanga ikabihorera ari kwigisha avuga ati noneho igiye kwiyizira yego uwo ngo ndahamanya nawe kubera ko nanone ijambo ry'Imana rirabivuga ngo ibyo urabikora nka kwihorera ukibwira ko mpanye nawe ngo ariko umunsi uzaba umwe ubwo nzabishyira imbere yawe byose uko bikurikirana hari igihe Imana igitwikurura ibintu bitwikiriye hari igihe bituretse umuntu wese akabanza akigenza uko ashaka ariko hari umunsi ugiye kuza imbere aha gakeya nkunda gukoresha iyo mvugo umuntu wese nibwo azasobanukirwa Imana akorera iyariyo yego njye ntago ndibuze kukubaza ku bintu bijyanye byahariye mu rukiko byo mu butabera ibyo ngibyo nibya bushinja cyanditse n'abacamanza nibo bakwiye kubikurikirana ndaza kukwibaza ku byo twibaza nk'abantu
n'abandi bari basanzwe bazi nibishaka ngira ngo ejo aburana yageze ku bana be ararira asuka amarira ngira ngo ari imbere avuze uburyo abana be bari mu nzu bonyine n'umukozi mu bo twaganiriye ngira ngo bariya bagabo harimo bo abamureze baravuze ati hariya yabeshye abana be twarabasuye babana n'umugore mu cyaro sinzi umuntu wambwimwe wabasuye ngo hatariho kamera muri bariya ngo abana none bira bavuze ngo namatakira ngo yarari gushyira ngimbere ngo ya president burukiko bo abana be wabuza amakuru yabo aho nyazi ngewe nyazi bari kumwe na Theogene yego nyazi bari kumwe n'umuhanuzi Theogene ari ubafite ubwo rero aho bamufungiye ntago namenye andi makuru yabo yego ibindi bintu urumva inshuro nyinshi abantu baravuga ati ejo ngira ngo hari kwibazwa nimba Theogene ari buze kwemera koko ibi byaharegwa akavuga ko na ururimi rwari rwanyereye ni nabyo uvuze ati nubundi yakomeje kutsimbarara ku byo yavuze avuga ati mpamanyije n'Imana yanjye cyakoze hari uburyo yajya asobanura bitewe n'uburyo ubuhanuzi yahanuye bwafashwe nababwumvishe agenda bisobanura cyane cyane nk'intambara yavuga ko intambara yahanuraga atari y'amasasu washaka kubaho inzara ashaka kubaho ubundi buryo ariko nuko yagiye abisobanura ngira ngo ubuhanuzi inshuro nyinshi dukunda kuvuga ko umuhanuzi yavangiwe kuki tutavuga ko Theogene we yavangiwe akaba ari byo wenda biri gutuma kumugeraho izi ngaruka zose impamvu tutavuga ko yavangiwe cyangwa ngo tugire ibindi twemeza twebwe nk'abantu ubundi ubuhanuzi ni ibintu bisobanurwa mu buryo bw'umwuka ubundi iyo bishyize mu mubiri kenshi wumva bidashoboka ubuhanuzi ni ibintu bisobanurwa mu buryo bw'umwuka n'ubyakira abyakira ari mu mwuka atari mu mwuka ntago abimusobanurira ngo abyumve yego yubonye umukozi w'Imana yaburanye nka kuriya ku rukiko kabona abantu biciyemo ibice bibiri kandi mwese muri abakozi b'Imana kuko ejo hari hari amatima abiri timu yanyu y'abantu bari baje kumushyigikira no kumusabira ati Imana imufashe bigende neza n'indi timu yamureze ivuga ko yabahanuriye ibintu bijyanye n'ibyandi by'iterabwoba byo gutuma babura amahoro mu miryango yabo hakaza mu n'imvururu ibyo bintu wabibonye ute ejo wari uri kureba nawe wari uhari njyewe nari numiwe manje byarantangaje cyane nibwo bwa mbere nabibonye nibwo bwa mbere nari nitabiriye urubanza rurimo abantu baburana ibintu by'Imana ariko kubera ko impamvu hari team ebyiri urumva hari yareze ni yarezwe muri make njye uko mbifata nka team y'umusaraba TV niyo yari yarezwe none hari indi team y'abareze ntabwo rero bari kwivanga uwarezwe n'uwareze bagombaga gutandukana niyo mpamvu wabonye ari ama team abiri niyo mpamvu buri hari ku mwami mukorera n'umwe umwami dukorera nakubwiye ngo turi mu gihe dukorera Imana itarerura ariko umwami ngewe ndahamanya n'umwuka wera undimo ku umwami nkorera ruwo mu ijuru ahubwo undi wese utureba n'udukurikiye wowe ukorera ninde ku umwami mukora rumwe yakaba yarabahuje bakavuga ati nubwo byagenze utya nk'abana b'Imana nk'abantu bamenye Kristo reka tubigenze utya uko mbitekereza ntekereza ko habayeho kwihagarara kwa buri muntu wese mu ruhande rwe habayeho kuvuga ngo sinaca bugufi undi ati sinaca bugufi ubundi mu buryo bwiza bw'iyobokamana y'abantu bagiranye ikibazo buriya abavandimwe bamurese njye niko mbita ni abavandimwe twese muri Kristo Yesu abavandimwe bamureze iyo bamara kubona ko akoze ikosa bari kumwegera bakamubwira ati turagushaka aha naha naha wabikoze nabi warukwiriye kubigenza gutya bakiyunga mu buryo bw'iyobokamana niko dukwiriye tukiyunga rero iyo habayeho kutiyunga bikajya mu nkiko samunge byarandenze uko mbitekereza ndibaza ngo ahari hagiye kubaho
igihe gikomeye ngo Bibiliya itubwira ko ba Paulo bakoreraga Imana hariho kurengana gukomeye wavuga Imana ugacibwa umutwe wavuga Imana bakabatwika mu mavuta ari aca mu itorero mo imbere mu bantu biyitirira izina ry'Imana ntabwo mbyemera neza ko waba uri mukorera Imana ngo Imana ikwemeze kurwanya umuntu uvuga Imana yego ubwo jewe nari impari nk'umunyamakuru hariya nta timu nimwe nari ndimo nta niyo nteze kuzajyamo cyakoze abantu bazaba bavuga Imana neza cyangwa se bari mu murongo bari mu nzira zijya mu ijuru abo bo twabakurikirada twabakurikira babaye batari kutuyobya ariko hariya rwose nari mari nk'umunyamakuru numvishe mugenzi wanyu umwe w'umunyamakuru avuga ngo mwabonye abagore bari bari mu rukiko bose baje kubera iki hagaragaye abagore benshi mu rukiko ubunde bikanagaragara ko igihe hari kubura na maranga mutima yari yabafashe tibera ya bose sabagore be aywe oya oya sam nago mbizi niba barabivuze ariko Theogene twahagaragaye mu ruhande rwanjye desha ndivuga nge nahagaragaye nk'umuntu dukora umurimo umwe ubu nawe ukora itangazamakuru uramutse hari umugenzi wawe wagize ikibazo ntago wamusiga ku nzira wabanza ukamufasha rero nge nahagaragaye mu buryo bwo kuvuga ngo uyu ni umukozi w'Imana mugenzi wanjye ibimubayeho nangejo byambaho reka rero ngaragare ku ruhande rw'abone ko tumushyigikiye niyo mpamvu kuko hariya ntago hari hagiye kugaragara umugore cyangwa umugabo ahubwo twari imbere y'ubutabera imbere nawe uri mu bantu bageze amaranga mutima yatewe n'iki warabibonye rwose netaga numva ngo yo nararize ariko ikintu cyatumye ngira mu maranga mutima no gutekereza abana ndo umubyeyi mfite abana no gutekereza ngo umuntu niwe wareraga abana yabasize mu nzu n'umukozi wibuke ko metre umuhagarariye yaravuze ngo yampaye nimero ya telefone ngo mpamagara umukozi bari uri kumwe nabo bana ngo ntiyanyitabye mpita nibaza ngo mbese abo bana babayeho gute icyo nicyo cyatumye amaranga mutima yanjye yanga kwiyumanganya ndebye n'ukuntu Theogene yihagararaho mu busanzwe n'ubundi ariyumva ariyumva agira confidence noneho mbirebye ukuntu nawe byanze imbere y'urukiko arize nanjye sinamenye aho amarira yaturutse ndarira nta kindi buryo abana bakiri batoya kuriya nicyo cyabinteye ku bwawe tutivanze mu by'urukiko bazabigera ariko umuntu wese afite icyifuzo cye yagiye ku rukiko yaherekeje umuntu we ni iki njye cyifuzo cyanjye maze iminsi nsenga nsengera Theogene kubera ko Theogene afatwa bamufata hari ikiganiro nagiye gukora twari twahure bamufashe ngira ngo kwa kane kwa gatatu twari twakoze ikiganiro twembi twahuriye ahantu hamwe turavugana mu gitondo kumbwira ngo bamutwaye nibyo byantunguye ndavuga twari turi kumwe nyumva birantunguye njyewe nahise ngira icyifuzo ndavuga ngo Mana nta kindi nge nakora no gusenga tugasaba n'ubutabera ngo buzahatubere uko twebwe gusenga ntago ari twe twamufunguza ahubwo ubutabera bukurikiza amategeko bukaba bwarenganura uwurengana akuse nimwizerera mu masengesho tuyizereramo ariko amasengesho dusenga ntago akuraho amategeko nta kimana iri kubivugaho ikimana ivuga ni ibanga ry'abasenga rwose ariko hano hari abantu benshi badukurikiye bakunda pastor bakunda nibishaka ngira ngo hari namukoreshaga ibiganiro najyaga mbona abantu benshi bamukunda yari ari mu bihe byereka tuvuge gutyo afite igikundiro abo bantu nk'umuhanuzi nimba hari ikirima twabahumurije bo merikira Imana ivuga ko buri ubuhanuzi ari bwiza butwereka imbere oya ni bwiza kubera ko ubuhanuzi bumenya ibihishwe by'abandi bataramenya iyo usenze ubasha kubimenya ikiriho nuko Theogene agomba gutaha yego urakoze cyane nukuri ibyo nibyo tuba dushaka ngira ngo twaganiriye ariko nubwo tuganiriye musabye umwanya muto ari kugenda nta gahunda kari dufitanye mutaza kugira ngo nari nabipanze ko ndi bukorane nawe ikiganiro nuko mubonye nkanibuka kejo ndi kubona muri timu ya nini ndi kubabwira yindi y'umusaraba noneho nkabona hari n'indi timu yindi yari hari kandi bose navuga ko batari kuvuga rumwe
ndabuga rero reka mubaze nawe uburyo ejo yabibonye ariko muri ubu buryo bisobanuye kandi nizere ko abantu bagiye gukomeza gusenga nyine akazahabwa ubutabera uko bikwiye guhabwa ubutabera ariko nabariye bamureze nabo bavuga ko babukeneye yego bose barabukeneye aba bakeneye kurenganurwa kuko ngo yahungabanyije imiryango yabo ariko samu nubwo babukeneye bose barabukeneye no burenganzira bwabo ndabyumva cyane ariko ubundi hagati y'abantu babiri baburana habamutsindwa n'utsinda bivuze ngo hazavamwe umwe yego kandi rwose ndabwira abakunzi ba Theogene tugomeze dufatikanye kumusengera kandi nanone ntago ari byiza ubundi se bura kuguma muri gereza kwa Theogene bari abakozi b'Imana inyungu babifitemo niyi nayo ahubwo nge ndumva Imana iri kugira igihombo urumva bo baravuga iyo umuntu erega bafunze umuntu wakugiriye nabi cyangwa se ufite ibyo mupfa ubuvuga ati yagaruka sakongera kansonga hariya se nabagumye hariya wenda nigirira amahoro oya uko nizera ubutabera bw'igihugu cyacu ntago wagera hariya baraguhugura bura baramuhuguye bihagije ibyo atakoze neza kuri iyi nshuro azabikora neza bagomba kumugirira icyizere tukagirira icyizere n'amaboko arimo amaboko amufite ni amaboko meza abasha kumuhugura aho atagenze neza akagaruka abigenza neza yego akantu nari nibagiwe imbuto abantu bamwe baravugaga ati Theogene nibyo yari umunoza ariko twaje gusanga dusanga atereraga imbuto nziza imbuto rero ibintu by'imbuto ngewe uko tubyumva niko bibiri ivuga imbuto zose zera ku giti cyiza nubundi dusomye muri Matayo ngewe inyigisho zanjye zose nizi jambo ry'Imana bitari mu ijambo se nabivuga nubundi iyo dusomye muri Matayo aravuga ngo muzabamenyera ku mbuto zabo ngo ntawafata igiti cy'umutini ngo agisoromeho muzabibu ntiwafata n'igiti cy'umuzabibu ngo ugisoromeho mugenge bivuze ngo igiti cyose cyiza cyera imbuto nziza n'igiti kibi kikera imbuto mbi icyo umuntu afite nicyago gute se ntago nge nambasha gusuzuma imbuto kuko nge ntaho namugenzuye ngo mbonemo imbuto mbi yego ariko tugira n'ibyapa byo ku mihanda ibyapa ubwo nimba uri kunyumva neza nshatse kujyanisha ibyapa biyobora abagenzi ubwo nshatse kuvuga ko hari igihe umuntu ashobora kuba ari umuhanuzi mwiza agahanura ibintu byanya byari kadakora ibintu byiza abahanuriye cyangwa abigishije ijambo ry'Imana bakagenda bagasigara abazagenda bo bazwi n'Imana abazagenda bazwi n'Imana kuri wa mutsi nako bwiza twerurira bivuze ngo ubu ngubu twese turi guhanura turi kuvuga ubutumwa mu gihe Imana itarerura abakoze nyabo tuzabamenya nyuma ubu ngubu rero reka twe guce imanza sinakinjira ku iyo ntebe y'imanza ngo ncire abantu imanza umuntu wese ibyarimo yibaze n'Imana ukorera cyangwa ntagaricyo yego ubundi uko byagenda kose samu umuntu wese ariyese ubu ntago nakiyoberwa nshobora kutakwiyereka ngo umenye ariko nge ndiyize nibyo nkora biri mukuri buriya ashobora kuba yiyize kuruta uko abantu bamuzi yego ibyo ni byiza cyane reka nsoreze kuri aka kandi kanyuma mugani nange ndi kujya gusoza ngahita nunguka ibyo ibintu byo kukwaza ni ryari Imana ishobora kuguha ubuhanuzi ntubutange ni ryari Imana ishobora kumpa ubuhanuzi simbutange cyangwa se bwaba ari ubuhanuzi bumeze gute kuko hari n'abantu bavuga ngo ntubwo Imana ibaha impano ariko mujye munamenya ubwenge hari aho kutajya guhanurira bitewe n'ibyo buri buhungabanye ndakumva cyane mu Befeso naho hari amagambo avuga ngo ubuhanuzi bugengwa na nyirabyo yego rero ni igihe cyose nge Imana ishobora kumpa ubuhanuzi nkumva ko ndamutse mbuhanuye bitewe n'aho ndi n'impamvu yabyo hari icyo byahungabanya icyo gihe ubuhanuzi nshobora kudahita mbutambutsa ahubwo nkabanza kujya gusenga nkabaza Imana ese ubu buryo nibwo ushaka ko mbutambutsamo cyangwa se hari ubundi buryo wabinyuzamo ramutse gutwaye nka hariya ni Yona ramutse wanze uyisusuguye kujya iyo uyisenze impamvu nkubwiye ngo ni ukubanza kongera kuyisenga iyo uyisenze ishobora kuguha imbaraga ikakubwira ati byanze bikunze genda uhagarare ubivuge kubera ko imbaraga z'Imana ziruta imbaraga zacu icyo gihe ntuba ukikontorora biranga ahubwo ukaza kugira ubwenge urangije kubivuga ukavuga atayiwe ibintu navuze ariko kuko atari we wabyivugishaga nanone ikabana nawe ni ryari umuntu abavuga ko yavangiwe
ntago mbizi kuko hari abantu bafite ikintu bajaje umuntu yarasanzwe hanura ibintu bigasohora cyangwa se ari Imana yabimuhaye byanyabyo ni rya rushobora kuvangirwa rusanzwe uri umuhanuzi w'umunyamavuta ni igihe cyose uri mu ntegenye igihe cyose udafite ibihe byo gusenga satani nawe iyo uri umuhanuzi uburi nko umumeze nkuhanganye na satani kuko igihe cyose arabizi ko ubuvuga ibintu bimusenya bisenya satani niwe mvuga nawe iya guciye urwaho ni kinyarwanda cyo ngicyo ashora gucunga igihe cyose ugiye mu ntege nke akakwinjirana agatuma uvangirwa bivuze ngo iyo uri umuhanuzi bisaba guhora usenga ibyo kurya byawe bikaba bice ukagira ibyo gusenga kugira ngo ibyo ubwira abantu bufite aho bikora kuko satani we ntabwo yapfuye abahari ngo arekereze ko mu byuhanura hari byinjiramo byiwe ariko umuntu yinjiranwa no kuvangirwa biturutse kuri satani mu gihe we yatakaje ibihe byo gusenga ubundi kuba umuhanuzi egare gusenga cyane guhanura kuri YouTube ibyo ntago bishobora gutwara amavuta bo nekereza ko bidashobora gutwara amavuta kuko amavuta y'ubuhanuzi cyangwa y'umwuka wera abami imbere naga amavuta bako ahangaho ureba ifeso ureba ntago ari iriho amavuta imbere ntabwo kamera ishobora kunkurura ngo ikureme ibiri muri jyewe niyo mpamvu bidashobora gutuma amavuta atakara byanze bikunze n'ubundi amavuta yabashira kuko nta nayo wari ufite ariko niba uyafite kamera ntago zagukuramo amavuta yego hari abantu badukurikiye bashobora aho kugera bazambaze ngo duhe nimero y'uwo muntu abashaka gusengana nawe bazakubona gute cyangwa se bagusanga he abari hafi mugasengana yego mfite nimero ya telefone wanshaka yampamagara kuri 0781 992 2425 nisho serine kwa gatanu umukozi w'Imana tuzamucyura twebwe turimo turasenga kandi dufite message yego dufite icyizere rwose ku wa gatanu ni insinzi